Kuko tutayobewe imigambi, abakorinto ba kabiri igice cya kabiri umurongo wa 11, kugira ngo Satani atagira icyo adutsindisha kuko tutayobewe imigambi. Iyi ngabo ziri ku rugamba zikenera kumenya imikorere y'umwanzi kugira ngo zimenye uko zimurwanya. Umwe mu mimaro ijambo ry'Imana ritugirira ni ukuduhishurira imikorere ya Satani. Imyaka irahinduka, abantu bakagenda, hakaza abandi, ariko imikorere ya Satani ntihinduka. Ahindura ibikoresho, agahindura aho akorera n'abakoresha, ariko imikorere ihora ari imwe kuko n'intego ze nazo ntizihinduka. Uburyo yarwanije basogokuruza mu kwizera nibwo natwe turwanyamo, ariko biteye agahinda kumva umwanzi udahindura imikorere ahora anesha abantu. Byose biterwa nuko tudafata umwanya uhagije ngo twigishwe n'ijambo ry'Imana ritugire bashya kandi riduhishurire imikorere y'umwanzi wacu n'uburyo bwo kumunesha. Satani mu mikorere ye akoresha ibidukikije cyangwa se ibiri mu isi akaduteza kwita ku mibiri yacu twirengagije ubugingo, kandi akatwibagiza ko Imana ibaho kandi ireba imigendere yacu. Agerageza kugoreka ijambo ry'Imana no kuduteza kurishidikanyaho kugira ngo abone uko dukoresha ibinyuranye n'ibyo ritubwira. Ibyo byose abigeraho mbere na mbere bitewe nuko tumuhaye umwanya ngo aganirize imitima yacu aho kumwirukanira kure tucyumva ijwi rye. Eva niwe muntu wa mbere waguye mu mutego wa Satani, itangirira igice cya 3 umurongo wa 1 kugera kwa 7, kandi tubona ko ibyo byose ari byo byatumye awugwamo. Icya mbere, Satani yakoresheje ibimukikije, yakoresheje imbuto z'igiti yari yarabujijwe kuryaho. Satani adutera anyuze mu bituri hafi, buri wese amutera akoresheje ibimwegereye. Hari ubwo abantu baterwa n'umwanzi maze bagashaka guhunga aho bari, bibwira ko ari bw'ikibazo gikemuka, ntibamenye ko aho bazajya naho umwanzi azahabasanga, agakoresha ibyo azahasanga. Iyo tutaragira atandukanye naho turi, twibeshya ko ibiri aho tutari by'umwanzi atabikoresha turwanya, ariko iyo tuhageze dutungurwa no gusanga wa mwanzi wacu naho ahari, agatangira gukoresha ibihari nabyo turwanya. Iyo tutarasobanukirwa ibyo, turongera tugahunga, tugashaka ahandi tujya haba heza kurushaho, twagerayo tugasanga intambara yarushijeho kuba mbi kuruta mbere. Ubwo kandi niko tugenda turushaho gucika intege, maze bikatworohera guhunga vuba kuruta mbere. Nuko benshi bazerera bakajarajara bashakisha uruhukiro mu isi, ariko ntibigere babubona kuko batigeze bamenya ikibazo cyabo nyakuri ngo bari cyo bakemura. Ikibazo kiri mu isi cyane si ibiri mu isi ubwabyo, ahubwo ni Satani. Ibiri mu isi Satani arabikoresha, kandi aho twajya hose azakoresha ibyo tuzahasanga. Igisubizo si ugushaka aho duhungira Satani, ahubwo ni uguhagarara twambaye intwaro zose z'Imana tukamurwanya, kandi tuzamunesha nitumurwanya dushikamye. Ni hehe abizera bazajya kuba? Muri iyi si ntaho tuzakirira, nta hantu hatagerwa n'umubisha, ibibi nta hantu twabihungira. Ntaho, mu isi ntaho, mu ijuru niho iwabo w'abizera. Indirimbo ya 396 mu gushimisha. Birashoboka ko bitewe n'umugambi w'Imana ishobora kukwimura aho wari uri mu mubiri ngo irusheho kugutegura, ariko ni ngombwa kuzirikana ko turi ingabo ziri ku rugamba, kandi ko intambara yacu atari y'umubiri ngo twibwire ko hari aho tubasha kwihungira umwanzi ntagere. Ni igihe abera bakwiye gukomera bagashikama, bakamenya kurwana no gutsinda umwanzi wabo aho bari hose. Mumurwanye mushikamye, mufite kwizera gukomeye, muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro. Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 9. Dusenge. Mwami Yesu, mpa gusobanukirwa imigambi n'imikorere y'umwanzi, kandi unyigishe uko nkwiye kumurwanya no kunesha, mu izina ryawe Yesu. Amen.